Kwanza njewe reka nkubwire ntago nara reba maso yanjye bona datukura asanzwe ari kwasa oya uyu munsi birakabije ari munsi birakabije iyo warayutaryamye cyane guhera igitondo uza mu kigano wambaye ntuza filme oya amaso akarenze ibyo bintu normal yayo si kuri yase oya ibyo byo abantu bose twagize uruhare kugira ngo igihugu kibe kimeze gutya now Ni isanzwe ariko ntabwo ari ukubisanzura no kunoza bikabije ukoza gashya byarujya kuri obitiko ayari ayiri ikibazo ntimwemera abantu mwagize uruhare ubu turi guserebura imyaka 30 igihugu kibohoye cyane no ku myaka yawe uri ufite mbere yo ngiyi uruhare ntago ari ugufata imbunda gusa oya ushobora ati reka wacyubahitse mu mundi buryo ati reka ndeke muzehe hagende ntaze kugaburira uyu munsi twagiye ifoto hari irakene kuko sari yuzuye tunyeganyeze umujyi nyeganyeze ariko zamura amakantu ka nyamukandagira ho karimo nyamukandagira mu kibuga ibyo bintu regisi avuga ngo umwaka ushize ngo sinzi uko byagenze ngo urabona umwaka ushize narababwiye APR yemerewe kugura abanyamahanga hasigaye ukwezi nta bije yari yateguye yabyo baravuze bati dukore ese sibyo umunyamahanga wa menshi yari uwa 50 aho ngaho nubwo Rikari yavugaga 100 sinzi aho yayakuraga n'abanyarwanda baguze abanyamahanga amafaranga agurwa abanyarwanda sibyo umunyamahanga w'ubushize uwo make w'uyu mwaka uwo make byibuze azamukuba kabiri 150 uwo make ariko ngo umubare ngo uraze kuhita ugabanuka ibyo byibuze ngo bave ku 10 ngo bagere hagati cyamara bavuze ko ari 5 10 se ndo bakubwiye ushobora kugira abakinnyi abanyamahanga 10 aya abakinnyi 10 biyongeramo b'abanyamahanga oya nyine baturutse hanze oya kwashaka kuri mu n'abanyarwanda oya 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 n'abanyarwanda bariho byagera maximum icumi abanyarwanda barimo ndi kuvuga n'abashobora guturuka hanze b'abanyarwanda batari abanyamahanga oya still ntabwo icumi icyo nemeza cyo ushobora kugura abakinnyi batanu wabaza abakinnyi bari mu myitozo abakinnyi bari mu myitozo ya peri bararenga 20 ibyo reka tugashyiramo umukinnyi nta kibazo umukinnyi se arahari umukinnyi ndashaka kumenya umukinnyi uramutangaza wa mbere agomba gutangaza kuri radiyo ya mbere Fine FM agiye kujya hanze ariko operation nizere ko umunyamahanga ugiye gutangaza karenze nta nenge ngo nta nenge Afrika ndika mbabarira ndakwinginze nda oya statistique ze uze kuba uzifite hafi ehe kuko tubwiye ko umunyamahanga byibuze wa makeya agiye kuba kubye kabiri w'umwaka ushize nizere ko umunyamahanga ushobora gutanga miliyoni 150 z'amanyarwanda miliyoni 160 cyangwa 160 ariko 60 320 ukubye kabiri rwose ya 60 yego 35 barabitangaga basha ibuku harabaguzwe 40 ariko umunyamahanga ugiye gutangarizwa kuri radio ya mbere gato iyo myumvire yanyu urumva y'ubukene uya nta myumvire y'umukandagira ntayihari barifuza guhangana na za simba na za nta kibazo ku isoko nizere ko buri se bafite Kratos cama kubaze gusezera muri simba oya nta basaza bashaka ntizongera kugera hejuru y'imyaka 25 ibyo bintu ntabihari cyakozari kina hejuru ya 25 yakoze oya birashoboka ariko APR yakoze iri soko hari amasoko atubeshye mbonye ubu Tarkonovic nanjye rwose ari kumwe na Pep Guardiola muretse gato mbonye Tarkonovic ari kumwe na Pep Guardiola mutoza wa nyamukandagira hano yari yasuye Alianza Arena ari kumwe na Pep Guardiola oya kumwe na Rave gushopping se Pep hey we hano musi yari akiri muri Bayern Munich Tarkonovic okay abantu buzuye muri sare reka njye mu mwanya wa auditeri turashaka kumva yego tayari bibiri byewe umva njyewe Regis na Rikari muri ke duha umwanya Karenzi atangaza Karenzi ku munsi wejo ahagana mu masa moya z'umugoroba hari umuntu urumva ni umu family wa hafi
sindi bumuvuga ariko numfamire wa hafi y'umuntu bita Horaho Horaho Axel Horaho Axel umucamanza umucamanza ntago rije ari mu bagore Horaho aje matera ko nkekereje kazami uvuze Horaho yarambwiye ati abaye diyo transfer mani shora byose ngezi Nairobi ariko nkandagiye urumva umuntu inayikenya muri robe mugane wa uri hano ashobora kuba ari umukinyi wa nyamukandagira nkurikije ibyo numvise avuga kuri telefone ay nkawe urumva ati kweri ati kweri ndamugira okay menyera ugana ashobora mbere na mbere ngo nikushoga kindege cha Jomo Kenyatta Jomo Kenyatta international airport international airport ati mwisahira ni ushobora kumbonera video ye ati biroroshye ndi kinga hantu ufate video ngufatira ka video okay okay gira vuba Jomo Kenyatta International Airport. Nyuma yo kugira ntangira noneho nanjye kwinjira mu cyumba kiwanga ngo menye. Gutse meze nka Drogba. Umuntu ari Praga. Gutse meze niko Drogba ya Celebraga. Yagiraga aracya. Yaragendaga. Yaragendaga Drogba. Eh cyane. Kanya gato abankubise aka video. Urumva? Kuwo muntu ari kuri Jomo Kenyatta International Airport. Jomo Kenyatta International. Arenzi, iminota dusigaranye gira vuba. Eh? Gira vuba. Oyereka twumve turi baho mike ya nk'ibiri. Afa. Afa, koza gashya. Oya. Turagira dute? Turi baho ibiri. Nta kibazo. Takwiyenda. Nta kibazo. Urumva? Ati Mukanya gata barakandashe. Kubita video. Magnifique nateho. Sinari nkiryamye. Magnifique. Naraye mvuga nti. Nyamukandagira. Hano irankonfirimiye. Ibintu bivuye mu magambo. Yagiye mu bikorwa. Ya. Abantu bari kuri YouTube channel yacu ya Fine FM 93 nice kimwe. Ni abantu ba mbere bagiye kubona Gisama ko cyanye mukandagira. Ya. Magnifique ni igaragaze. Undi ni gake ari umukino wa gukina kuri ubu butaka naba ntazi iyo video ndahita rwose. Ndibona mbona. Ni umuntu wambaye ubururu n'umweru. Wiki? Mbabare ariko ntumuvuga izina. Hari umureyo. Ni ko ari umureyo. Ariko ndavuga ni buriya disi ntaza hagiye. Agaramenye iby'amabara y'ikigaro ko bimeze buriya nagera hano arasobanukirwa ko iryo bara iryo bara ari kizira bitazara Magnifique yarashaje Magnifique itaza bimeze bite amatsiko ni menshi shyiraho nanjye ufite amatsiko hano ureke n'abadukurikiye ubonekereje niwe abantu bakurikiye Fine FM mwene mugiye kuri YouTube uyu tugiye kubona uko twicaye muri salle tugiye kumurebana nabo ni uguhagurukira mu bihumbi ijana kuzamura yego ijana ni ijana kuzamura uratukanye magana abiri uratukanye karabaye kandi rikari bamwemeje kuzana ko mutangiye gupfobya noneze n'ibyo bivuze ijana ko mutangiye gupfobya Desamir Doran na bet nta icyo bita nyamukandagira reka turebe si magnifique afite icyo cyetse nta yafite magnifique magnifique yashizemo kera kera dore icyo bita inkuba iyi nzovu aha ni Jomo Kenyatta kabisa aha ni kuri Jomo Kenyatta International Airport cyane misema menya kabisa umuntu ko mbonye ari nkantuze umutari umucuti wacu yamuhishije ukora RBA hari umuntu wanyuzeho mu Sabiti nanjye ari umuntu mbonye meze nka Sabiti nyuze uyu nagari Sabiti nagari nagari bari kubashaje cyane bari ndagusa mukuru barase ariko siwe rwose umuntu se kahishe mu maso kare yamufatiye inyuma Sabiti rwose afite abantu benshi bashaka yumvise umuntu ari gutangaza kamanutse inyarugenye yumvise kuri telefone abaza ati avuga ati ngeze
Jomo Kenya cyangwa ari kubaza boarding gate avuga ati boarding gate ni ihe ndibuze ku igi Kigali nyamere za senior Sam Karenzi zitwa Jomo Kenya ta ko ninyemo azabakamo ufite ubuguru bw'abakinyi pe ariko uyu muntu nimba kina muri Axe Central ameze nk'umuntu wo muri Mali cyase ne gukina na Crema imipira yose rajya yihanura gutya agira aracyegira aracya ameze nk'umuntu wo muri Mali cyangwa se birasaba kuvumbiza wenge birasaba amen birasaba ko amakipe ari buze kujya yicisha hasi gusa murere kwa hejuru agacayo axe nimba kina muri Axe yunguye axe ya nyamukanda we na Crema ameze batya no kuyimanura dore ni uwo ni axe n'umunya Kenya se akose kwagenze gake n'umunya Kenya nkimara kubona iyi video uramuntu ko mbona rano nabajije televiziyo nabajije uwo muntu ndambwira ni muraza nihe ndege arambwira ati ni Kenya Airways urumva mpamagara umuntu wanjye irahagera sanga ndamubaza niryara arambwira ati raseseka ari Kigali saa sita n'igice mu kadomo z'ijoro Eva mu yukuri nari naniwe nageze hano kuwa gatandatu mu masaha ya igicamunsi numvaga ejo nkikeneye kwiryamira kabisa nka ruhuka bihagije ariko nabyutse nambara ikote nkandagira imodoka njya ku kibuga cy'indege Kanombe ako yakubwira abantu ku kibuga cy'indege ira benzi ya Karenzi bakwiye kuyimenya najya hagira abajya bamenya ko yayihindura bafata nka ari taxi voiture ije gufata abagenzi ira benzi kubera ko bahora se ira benzi bifate mu mutwe nibazajya bibuza kwinjira ibiri mu kazi ko nawe bibangamiye ibiri mu butasi urumva fata imodoka urakandagira ariko mpageze mbona abantu banze bo muri nyamukandagira bari bamutegereje barakubona ntumfirima noneho ko aribyo nabihishe kuko nta kuntu byari guhurirana nabihishe ntabwo nari yo coincidence ntikunda urumva ntago nashaka ko bambona ndihisha bise nemera ko abatipe ari umutipe bampaye tweet hano ariko njya kuri zoom urumva ari anze hano njya kuri zoom nemeye taramu ya mpaye ubwino nimba ari we nahita nemera ko nawe ari umutasi uyu se oya ni we se eh urebe reka izina uburetse reba ashobora ko ari amazina nimba ni arimo uburetse uburetse yego nagiye nkugira ku kibuga ndahagangika avuga nti arabeshye ubwino ndabubona ndakugendeye nkubitaho ariko Kenya Airways baje nayo nahise connecting nyine ndamubaza ambwira ko iturutse mu gihugu cyitwa Senegal igihugu gihatse umupira wa Afurika uyu munsi urumva ndagenda ku kibuga ndahagangika ngiyo video magnifique ngiyo video imodoka yo mu bwoko bwa limousine zimwe zitagira plaque hano hari ifite plaque iyo mu bwoko bwa limousine iriho igipfunsi limousine wayibonye limousine ku kibuga cy'indege mpita mvugane ahangaha ibintu bitangiye kujya mu buryo bivuye mu magambo bigiye mu bikorwa Kigali menye igiye gutitira na mwizumingiye ndamubona ndamukurikira not yet narebe ndamwomeka mhm anyi washyizeho video
wabibonye mwamubonye eh skora no mu kibuga cy'indege koko ha wabibonye uretse wabibonye niwe kuva vuye wari umufite Jomo Kenyatta Jomo Kenyatta aha ngani ntuna no kuri za jezi ze aha ni kanombe kabisa akumara kidakwirwamo amavi ko bisaba kugonda gonda kugira ngo yicare makwirwemo kubera uburebure urabona reje aha hari sanke kare aho hari sasaba ni minota Zari sasawa ni jichi. Zari sasawa ni jichi. Zijoro. Aho sinashizwe. Ndavuga ni wabona. Ataru wanyamukandagira. Wajenda. Ndomeka. Ndayomeka kuvikanombe ndavuga ni ngo kumenya ahantu uyishiramo distance hey. Shiramo distance kagenda ugira uri cyawe cyenguza gake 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 kuko nta modoka nyinshi ziba ziri mu muhanda saa saba arenga uhinguka nta kibazo ndetse ubona ubwa wari uyegereye hano bari kukubona oya aho nari kure cyane nari nihije nyuma wari wazuminze nindi kure urana atari mu zoom se uyegere ntago yabisa kure urana urana bimeze kuriya ari mu zoom numukinyi ntagaragara neza urabona ko nuko tuzi imyenda ya video ya Jomo Kenyatta none reba video harimo zoom irazuminze cyane biragaragara irazuminze kabisa urumva Suragenda ndayomeka nashakaga ikizibiti nyacyo yabagiye muri reyo tabagiye mu nzove urumva iri muzini nzove ko bazatangira kwigaragaza kwezi gutaha kwezi gutaha bazakora ibintu Limuzini ayinjiramo ayinjiramo asohoka mu kibuga cy'indege ufata benzi yawe uramukurikira ndamwomeka jugu ngenda nkurura mu muhanda harimo harimo aka video nahaye magnifique wamubonye wari umuri inyuma nurangiza regis aze gusaba imbabazi sinzi ndi transfer regis yavuga iki umupira hasi ko transfer izaza toto yahageze tubongejeho tubongeje utuntu yageze ibyo tonto minota ingahe oyasha ngo tonto yahageze tayari cyane reka tugende namutangaza dushimire twayikoze ariko wa mutangaza amazina nicyo cyane namutangaza amazina amazina mpise mu gitondo mbyutse nkora search erezmanguye ku nkuru yanditswe n'ikinyamakuru cyo muri Senegal reka nyihe magnifique mu gihe tujya gusohoka kugira ngo tudatangaze no mu nyamakuru muri Senegal mbonye ntago nashoboye kubona neza ifoto mwegereye ariko na mpise nshaka amakuru mu gitondo dore ngiyo inkuru magnifique yashyiraho Soirée. Yitwa Ariyusuwane. Finalement à appel FC du Rwanda. OK. Kuri mirongo irindwi y'amadolari akazajya ahembwa bitanu by'amayero n'bitandatu madolari. Ngo iki? Mirongo irindwi ngo by'amadolari. Oya. Mirongo itandatu by'amayero niko bavuga uwo munyamakuru niko yavugaga. Ariko si byo. Uwo mukinnyi ni umudefenseri mwiza abakunzi ba APR bagende basome ahamagawe mu kipe ya Chan ya Senegal niwe mudefenseri wa sezo muri Senegal amakipe yose abatora bose yaba ligue yaba abanyamakuru bose niwe mudefenseri mwiza muri Senegal so niyo ntwaro ya mbere isesekaye mu mujyi wa Kigali muri Nyamukandagira nta gihindutse agomba gukora test medical ku makuru mfite hanyuma ibindi murabyumva ku munsi w'ejo tuzabijyamo neza twagira ngo tubahe Mr. Toto reka tumwakire nawe dushimire Twyford kubyanye n'amakaro dushimire Skol Lager inzoga y'abasportifu